Nkunda kubwira abantu uti rero, bati burya roho nziza itura mu mubiri muzima ugubwa neza. Nkababwira kuko buriya umuriro, tugira umuriro ufasha abantu gushyushya inzu, ubona kuko umuriro ahantu umuntu aba ari ni ngombwa kugira ngo inzu zaha zishyuhe. Mu gihe nkunda kuvuga ati hari abantu Imana yihereye umuriro. Aha rero muri ubu Burayi bwo ni ngombwa ngo umuntu aba afite uwo muriro. Rero murawubona kuko ari uwa ngombwa cyane nawo. Aha rero hatuma tubasha gushyuha mu nzu tukamera neza. Ngira ngo murabibona rero ukuntu hano biba bimeze neza, umuriro rwose tukota twumva tumeze neza ya. Burya ubushyuhe bukomoka ku muriro nabwo ni ubuzima. Reka tuvuga ngo ugubwa neza, ugire ibihe byiza, uture ahantu heza hashyushye, ahantu he. Uyu muriro rero tuba tuwucanye mu nzu, kandi murabona aha ngaha tuba ducanye nyine, hatuma turushaho kubaho neza. Mukomeze rero mugire ibihe byiza, kandi nyabune hano kuri Gubwa Neza TV mujye mukora share, mukore byose, turabakunda, mukomeze mugire ibihe byiza.